Minisitiri w'Intebe Anastase Murekezi yasabye abakoresha mu nzego zitandukanye kubahiriza amasezerano ndetse n'uburenganzira bw'abakozi mu gihe ubuyobozi bw'ihuriro ry'amasindika y'abakozi mu Rwanda avuga ko hari abakoresha badafata neza abakozi. Hizihizwaga umunsi mpuzamahanga wahariwe umurimo mu bigo byo hirya no hino mu Rwanda hagamije gusigasira ibyiza byagezweho bitewe n'imiyoborere myiza irangajwe imbere na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Minisitiri w'Intebe Anastase Murekezi yasabye abikorera kujya bubahiriza uburenganzira bw'abakozi ndetse no kugirana amasezerano mu nyandiko cyangwa mu mvugo bityo umurimo ukarushaho gutezwa imbere. Ndasaba kandi amasendika y'abakozi n'amashyirahamwe y'abakoresha guhora bagirana hamwe hagati yabo ubwabo ndetse na leta ibafasha kuganira guhora bagirana ibiganiro mu rwego rwa permanent tripartite consultations, ibiganiro bigamije guteza imbere umurimo no kungurana ibitekerezo ku mategeko agenga umurimo ku buryo bwubahiriza uburenganzira bw'abakozi kandi ku buryo bwubahiriza n'uburenganzira bw'abakoresha. Nyamara ibi bivuzwe mu gihe na sendika z'abakozi mu Rwanda zisaba bikorera ku giti cyabo ari nabo bagira uruhare mu guhanga imirimo mu Rwanda. Kubahiriza uburenganzira bw'abakozi ahanini ishingiye ku kuba hari abakozi batagira amasezerano y'akazi, gukora amasaha y'ikirenga, kutagira ubwishingizi bw'abakozi ndetse no kwirukanwa bya hato na hato hadakurikijwe amategeko agenga umurimo mu Rwanda. Hasigaye kubigenzura neza ndetse n'ibindi bigo tunenga byaragagaye ko bikoresha nabi abakozi cyane cyane nko kutubahiriza amasaha y'akazi. Uburenganzira bw'umukozi ugomba kwitabwaho. Tuboneyeho gushima igikorwa cya Mifotra cyo gukoresha inama ngishwanama hirya no hino mu gihugu kuri iki kibazo. Ubusanzwe itegeko rigenga umurimo rivuga ko amasaha y'umukozi ari 45 mu cyumweru, ariko akaba ashobora kurenga bitewe n'intego umukozi ashaka kugeraho, bikaba binagaragaza gukunda umurimo ndetse no kunoza hagamijwe kuzamura umusaruro w'ikigo. Umunsi mpuzamahanga wahariwe umurimo ku rwego rw'igihugu ukaba wizihirijwe ahagenewe inganda Special Economic Zone Masoro mu karere ka Gasabo, nk'ahamwe hari ba rwiyemezamirimo batanga umusanzu wabo mu gushyira mu bikorwa gahunda ya leta yo guhanga imirimo 2200 buri mwaka. Viziya Limitation, Klaus TV.